Inama y'umunsi y'abashakanye, inzira 3 zo gukomeza umubano wawe n'uwo mwashakanye. Kugira ngo dukure mu mwuka hamwe n'abo twashakanye, hari iby'ingenzi tuba tugomba kwitaho cyane ndetse no gukorera hamwe. Ni imyitozo hagati yanyu kandi ni ikintu cyiza ko cyubaka umubano kandi ugatekana mu buryo bwo ku rwego rwo hejuru. Shyira imbaraga muri ibi bikorwa byose, hanyuma kandi urebe umubano wanyu ugenda ukura mu minsi, mwishime mu buryo rwose mutatekerezaga. Bwa mbere, kora ibikorwa by'urukundo muri hamwe. Urushako ndetse no kubana n'umuntu bigira uburyo bwo kutwereka uburyo dushobora kwikunda ndetse no gukunda bagenzi bacu ku rwego rwo hejuru. Ariko burya ikingiranwa ridusaba no gusangiza abandi urwo rukundo rw'Imana. Wowe n'umukunzi wawe muzabona uburyo abantu bishimira kwakira urukundo rw'Imana rimwe bivuyeho. Nta kabuza rero, uretse ko bizanakomeza umubano wanyu, bizana bitanze umusanzu ukomeye cyane kandi bikomeze cyane urushako rwanyu ku rwego rw'ubugingo. Ibikorwa bimwe na bimwe rero we n'uwo mwashakanye mushobora gutekereza gukorera hamwe, arimo yenda nko gusura abageze mu zabukuru, kwita ku barwayi, ubukorera bushake mu icumbi ry'abadafite aho kuba, kwakira, kugaburira cyangwa se guhugura abanyeshuri, gufungurira urugo rwanyu inshuti ndetse n'umuryango cyangwa se abakeneye ubufasha, kugira ku bapfakazi n'imfubyi mukabasura, gutanga mu buryo bw'ibintu cyangwa se bw'amafaranga ku muntu bikeneye, gutegura cyangwa se gutanga amafunguro n'ibindi. Gukorera bino bintu ahantu hamwe ni ikintu cy'ingirakamaro, ariko burya kinakomera mu ibanga iyo mwagikoze mwembi n'uwo mwashakanye. Umubano wanyu nyuma yo gutangira kino gikorwa uzazamuka ku rwego uzishimira cyane. Icya kabiri ni mugerageze gusengera hamwe. Kuramya ni igice cyihariye cyo gutinda hagati y'abantu ndetse no kunoza umubano hagati yabo n'Imana. Umubano wanyu nawo rero wanga ukahita wongera ugatera imbere. Wowe n'uwo mwashakanye niba mujya musengera hamwe, mukaririmbira hamwe cyangwa se mugasomera ijambo ry'Imana hamwe, ibi ngibi byongera imbaraga mu mwuka hagati yanyu, binagutera inkunga hamwe n'uwo mwashakanye, kandi ni ikintu cyiza cyane kuko yaba ari mwebwe ndetse nawo muzibaruka cyangwa se mwibarutse, ni ibintu bizabakomeza mu myaka myinshi izaza. Ibi kandi n'Imana mugize abiri mu rugo rwanyu, ikibazo cyose muzanyuramo kizaba kiboroheye cyane kuba mwakirenga. Icya gatatu ni mukinire hamwe. Gukinira hamwe bizamura amarangamutima y'ibyishimo hagati y'abantu, kandi mu by'ukuri uburyo mwiyumva nyuma yo gukora bino, nawe uzabyumva yuko hari ikintu kinini cyahindutse hagati yanyu. Burya nyuma y'amasengesho aduhuza ku rwego rw'ubugingo, nyuma yo gufasha ababaye ndetse no gukora ibikorwa by'urukundo hamwe, gukinira hamwe nabyo biba ari ibintu bikenewe cyane. None se wowe n'uwo mwashakanye mujya murera roho y'ubukwe bwanyu, haba hari ubundi buryo se dusimbutse cyangwa se bwafashije cyane hagati yanyu mu buryo bwo guhuza kandi bwiza? Turaza kwishimira kukumva. Imana iguha umugisha. Ubu butumwa mwabuteguriwe kandi mwabugezwagaho na Nemi Evangelical Ministries International, ariyo magambo ahinnye izwi nka Nemi. Waba utekereza ko wahamagariwe gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho nyinshi se zisohoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe kandi zikagukomeza mu bibazo? Wumva wifuza kwiga teolojiya, ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri kino kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Tugufitiye ishuri ryiza rya teolojiya kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo porogaramu zitandukanye zirimo nka pastoral studies. Ubu ngubu akaba ari uburyo wakwiga kuba umuvugabutumwa mwiza cyane. Tugufitiye kandi biblical studies, iguha amasomo atandukanye ajyanye na Bibiliya. Uzanasanga kandi Christian counseling, zikaba ari inama za Gikristo zizagufasha mu buzima bwawe kandi zigagukomereza umutima. Gusobanukirwa neza ibi, wasura urubuga rwacu ari rwo Wawe.nemibibleinstitute.com, cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp ari ikimenyetso cyo guteranya 141 232 650 34. Wanatwandikira kandi kuri nemevangelism@yahoo.com. Tuzishimira gusangira nawe ijambo ry'Imana.